Wagwan Gisaza. Hari byombo na mashagaga gashira yo kwigira ndi gabo nkabikadira iye tabizi ko nubwise nyereke inyinya ya insekera gahunda ari yo kunduma murabyumva namwe amashagaga na mashagaga Yago wavugije induru kuri Twitter hanyuma ikibanza uragihabwa Navugije induru kuri Twitter ikibanza nagihawe ariko ntabwo navugije induru nta hantu mwize mubona bibona rero turi mu gace bita Nibakure ni muri Nyamata ni birometero bikeya na hantu hato icyo mvuze ugana aho Marshall Real Estate agiye gutangira inzu yubakiye abatishoboye nkuko muri kubibona aba ni abakozi ba Marshall Real Estate mu myambaro myiza bagaragiye Marshall Real Estate murabona neza yuko Marshall Real Estate cyangwa Marshall Ujeku ari we CEO wa Marshall Real Estate ari kumwe na Yago Pondat nk'umwe muri brand ambassador ba Marshall Real Estate hari aba influencers benshi bagiye batandukanye yaba bo kuri X cyangwa Twitter harimo Nama w'Imana harimo witwa Didman ndetse n'abanyamakuru bagiye batandukanye mwabonye DC Crema ndetse na Yago Pondat nk'uko muri kubibona mu mwambaro mwiza cyane ni ikibanza cyangwa n'inzu zubakiwe abatishoboye va hano muri Nibakure nkuko muri kubibona uyu ni umuyobozi w'aka gace turi kumwe sinzi niba ndibuze kumuganirizaho gatoya hanyuma tugakomeza ibikorwa bya papa umeze neza mwiriwe neza umeze neza meze neza urakomeye nta kibazo mba wakoze kutwakira mu gace uyoboye bo zwindi witwa nde bo murakoze nitwa Niyikora Alex nkaba ndi umuyobozi w'akagari umunyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Kanazi mu murenge wa Nyamata yego ni company ya Marshall Real Estate je ni gikorwa kiri mu kagari kawe iki gikorwa warusanzwe ukizi wacyakiriye gute bo iki gikorwa ndakizi kuko na nge nige wagikurikiranye kugeza ubu ngubu aho kigeze ku musozo ubundi muri make mu bikorwa dukora nk'akarere tuba dufite intego harimo imihigo yo guteza imbere umuturage ubwo rero hari mu mihigo tuba dufite umuhigo wa human security issues gufasha umuturage kuba ahantu heza ubwo rero mu kagari ka Kanazi twe dufite umuhigo w'amazu atanu noneho ku bw'amahirwe tuza guhura na Marshall yemera ko yadufasha umuturage aho twari tugejeje aradufasha rero twishimiye rero kumwakira uyu munsi wa none mu kagari kacu namwe najyaga mubona wenyine ariko nishimiye kubabona mwese muri team ingana gutya ni byiza cyane Yago Pondat ni urumwe mu bahanzi basanzwe bakora ibikorwa by'urukundo n'ubundi bafasha abantu iki gikorwa gisobanuye iki mu buzima bwa Yago ndetse ufatanije na Marshall Real Estate ni urugendo rukomeje nko kubivuze bamwe mu badukurikiye ku mbuga nkoranyambaga mu bihe byatambutse barabizi ko twabaga n'ubundi mu bikorwa byo gufasha charity uyu munsi rero bije kuba double kubera ko dufite ukundi kuboko kwitwa Marshall Real Estate bivuze ko niba nari mfite ukuboko kumwe ngira ibikorwa byo gufasha nagize amaboko abiri ubu mfite amaboko abiri noneho umuntu agacyo no kuboko kwa gatatu kwitangaza makuru uyu munsi kuba mwafasha umwanya wa mukava Kigali mukaba muje hano hari benshi bavuga ngo ni mu cyaro ari abantu badashaka kugerwaho ariko uyu munsi mwebwe kuba wowe kamarade ukaba uri hano muvunya akaba ari hano Bigman akaba ari hano DC Clement nkaba mubona n'abandi batandukanye
bisobanuye ko namwe deja ukuboko kwanyu mu mumora gushyiraho so bigiye kuba double bigiye kuba extra ntabwo bikiri wa wayago ushobora kugira abantu afasha ahubwo noneho ni team n'umuryango nshime cyane ubuyobozi bw'akagari ka Kanazi yego uyu munsi bwa duhaye ikaze mu kagari kabo ariko kandi noneho bakaduha nikaze muri Bugesera in general uyu munsi umunyamahirwe wo mu kagari ka Kanazi akaba ari we ugezweho n'amahirwe kobera nashoboka ko nejo twazaba turi ikibungo twazaba turi Gatsibo twazaba turi Nyamasheke Rusizi n'ahandi hatandukanye urumva nago nkiri ngenyine iki gikorwa kibaye nyuma yaho cano igarutse ya Yago ikora ibiganiro twitegura ibiganiro byo gufasha nanone nkuko bisanzwe byinshi cyane byinshi cyane mama nababwiye ngo nari ngenyine ariko umfite team umfite amaboko niba uyu munsi imvura irimirago abantu barimo kureba ikirere neza twinje muri Bugesera imvura irimo kugwa ariko kuba ngiye mbonye abanyamakuru barenga batanu hano bigiye kwikuba kabisa muzajya mubona charities zitandukanye ibikorwa byo gufasha abantu ku muhanda kugira gute ariko kandi twibutse abantu ko dufasha ni na bibiri rabivuga ni Imana ifasha uwifashije dufasha abantu nabo hari urutambwe bateye nabwo tugusanga wicaye uryamye ngo tuvuge ngo tuje kugufasha oya muzajya mubibona tuzajya tugira uburyo bwinshi butandukanye bwo kugera mu duce dutandukanye wenda ibindi Marshal araza kubivuga ariko kimwe mu bintu nishimira nuko bimwe mu byo nkunda birimo gufasha uyu munsi mfite noneho abafasha bo kumfasha kubikora bya bindi Marshal uje kuva nka uje kuvuka Emmanuel ari we CEO wa Marshal Real Estate imbaraga uri kuzivana he uri gushira itafari rikomeye n'abanyarwanda benshi barimo araribona imbaraga urazivana he urakoze cyane imbaraga ziva ku mana hanyuma hakazaho n'ubushobozi bwa muntu mu kwiremamo ko ashobora gukora ibintu kandi bigakunda mbere na mbere ndabanza nshimire leta y'u Rwanda muri rusange nshimire akarere ka Bugesera nshimire by'umwihariko umurenge wa Nyamata nshimire by'umwihariko akagari ka Kanazi ngo wabibonye turi kumwe n'umuyobozi w'akagari ngira ngo yegere hano tuganire yari hafi aha ngaha umuyobozi yumve ko tubashimiye natwe nuko turabashimiye kuko akenshi hari abantu benshi batekereza gukora ibikorwa nk'ibi byo gufasha ariko bakabura direction iyo umuntu avuze ngo tugiye gufasha akiha kujya gushaka umuntu azafasha ushobora no kumubura n'urugendo rurerure ariko iyo inzego nk'uko ziba zizi ngo umunsi wari wose twabona umutera nkunga turi tayari dufite abaturage twamaze gushyira kuri list ko tugomba kubafasha biba byiza kurushaho ari byo nk'uko yababwiye twebwe iyo dutekereza charity nka Marshal Real Estate tugashyiraho umuhanzi nka Yago mu bikorwa nawe dusanzwe tumuzi uko ari umuntu ushyigikira ibikorwa bya charity ni ibintu rero tuba tuvuga ngo n'urubyiruko n'abanyarwanda babigire ingeso yo gufasha tubigiye twese tumenye ko ari byiza iyo rero ufasha umuntu ntabwo ufasha umuntu kubera ko ari hasi yawe cyane ahubwo ubumufasha kugira ngo mufatikanye kuzamuka mu iterambere twese tujyanemo bavuga u Rwanda rwiza ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byose ngo ni leta hari abantu bakiremeza ngo leta izabikora leta ni twebwe abaturage niyo mpamvu rero dufatikanya kugira ngo tubikore niyo mpamvu nshimiye ubuyobozi kuba twaratangiye iki gikorwa ari ukubaka ibikorwa byose nibo twashyikirizaga ubushobozi bakabishyira mu ngiro kuba rero bigeze uyu munsi inzu iri hafi kurangira umuturage ashobora kuyituramo tukaba tuzana n'umuhanzi nka Yago na bavuga uti nange imbaraga zanjeje kuzishyira hano kugira ngo nibindi bitaraboneka ngira icyo nkora wenda mukanya nitugera ku nyubako araza kubwira umuturage icyo yamuteguriye nawe cyatuma ya mibereho myiza ikomeza kugenda neza n'ibyishimo niki abantu bitege ko ari intangiriro nziza hanyuma kubera iki watekereje guhera mu karere ka Bugesera muri Nyamata ufasha ntabwo ariho twahereye ko nka kenshi nabivuzeho Marshal Real Estate dufite abanyeshuri twishyurira school fees muri primary muri secondary kaminuza ubwo kaminuza nicyo cyiciro gikomeye dufite barindwi basoje bishyuriwe na Marshal Real Estate dufitemo branch yitwa Marshal Foundation ibyo rero byose ibyo twagiye dukora ni byinshi impamvu tutabishyize mu itangazamakuru na nibwo buryo twavugaga ngo akaboko k'iburyo ni gafasha k'ibumoso ni kazabimenye ariko ubu twahinduye slogan akaboko k'iburyo ni gafasha na kiburyo kabimenye akiburyo na kibumoso kabimenye kugira ngo nako gatozwe gufasha rero gufasha tubigira umuco kandi nanone gufasha cyangwa kuremera abantu mu bushobozi bwabo kugira ngo nabo bazamuke byose mu iterambere
ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo turafasha umuntu ubushobozi twamuhaye ubushiriraho ngaho ubumuzamuye kugera ngo nawe aze dufatikanye twese muri contribution yo kuzamura igihugu cyacu kubera kamasaya dutwaye kibazo kimwe nashaka kubanza kubaza umuyobozi imbere yuko dukomeza ibyo byose mu karere ka Bugesera kandi ndetse no muri umurenge wa Nyamata hari abaturage benshi kandi burya hari abantu nago habura urunturuntu umuntu ashobora kuzavuga ngo twahisemo runaka ndakaza kuvuga ngo yego turabizi inguru ushobora gusanga rimwe niwe kwa runaka mwagendeye kuki kujya mu muze gufata uyu muturage muri make ngira ngo iyo duhitamo umuturage tugomba gufasha mu buryo runaka ntago tuza ngo dutoranye gutye ahubwo tugendera ku mibereho ye cyangwa se mbere twakoreshaga ibyiciro by'ubudehe ariko ubu byavuye ibyiciro by'ubudehe tuzatugendera ku mibereho ye kandi noneho binyura mu mudugudu mwisibo tukababwira ngo dukeneye umuntu umwe tugiye kubakira udafite ahaba udafite icumbi kandi akaba afite ikibanza ariko dafite ubushobozi bwo kucyubaka noneho bakamuduha noneho udufite abantu batanu mu kagari ka Kanazi harimo n'uyu nguyu wita Mukesha Imana Liliane ubukiwe na Marshal nubwo buryo rero batoranywamo tugendera ku mibereho ye ikibazo cy'anyuma Marshal iyo nzu ifite agaciro k'amafaranga ndabanza mpere ku cyo bavuze cy'impamvu twahereyeho mu Bugesera navuze ko twahereye henshi ariko impamvu akanya turi mu Bugesera nuko ibikorwa byinshi bya Marshal yo estate biri kwibanda mu Bugesera nka kamwe mu karere k'igihugu kagaragaza iterambere bitewe n'ikibuga cy'indege n'ibikorwa bindi bigiye kuza inyubako rero twubakiye umuturage ikabakaba miliyoni eshanu ikibazo cya nyuma mbaza yago wavugije induru kuri Twitter hanyuma ikibanza uragihabwa navugije induru kuri Twitter ikibanza nagihawe ariko ntabwo navugije induru nta hantu mwizemo bona dore ukuntu bavuze induru ni gutya ngo koko hari umuntu wambonye kuri Twitter ameze gutya reka dukomeze turaza kuganira yego uri umwe mu bantu bamenyerewe cyane ko ujya ufasha abantu mu biganiro ukora kenshi tubona ujya ufasha abahanzi cyangwa abandi baturage batandukanye iki gikorwa na Marshal ubwo muraza kugifatanya mugiye kunsubiza icyo kibazo ni wende n'ingaruka meza ngahe ngaruka mwaka cyo kuvuga twendera katujye kuremera umuntu ufite ikibazo katushaka umuntu wenda wundi wenda w'ikigaro ufite ikibazo nyine bizagenda gute kuko uri brand ambassador muri press conference yego ni amasezerano twasinye n'aya mezi atatu bivuze ko ibyo bikorwa tujye kubikora mu mezi atatu hanyuma ni ayo mezi atatu narangira Marshal kifuza kongera gukorana na Yago icyo gihe tuzongera twicare dukomeze imikoranire ariko ntibizakuraho ibikorwa by'urukundo nka kampani ya Marshal ntibizakuraho ibikorwa by'urukundo nka Yago TV show nka Yago Pondad kuko uyu munsi ushobora guhaguruka nkajya mu karere ka Gatsibo gufasha umuturage wenda Marshal atanabizi Marshal ashobora guhaguruka akajya i Rusizi gufasha umuturage wenda nge ntanabizi mu gihe wenda amasezerano yarangiye ntago bikuraho wa mujyo wo gusharinga urukundo cyangwa se spreading love yaman turi gukomeza amashaga agameze hari byo mbona mashagaga gashira yo kwigira ndi gabo nkabikatira iye ndabizi ko nubwise nyereka inyinya insekera gahunda ariyo kunduma murabyumva namwe amashagaga ni amashagaga nk'uko murimo kubibona uyu ni Yago Pondad turimo turagana aho Marshal yo estate yubakiye umwe mu baturage bati shoboye nk'uko muri kubibona n'urwenya rwinshi uyu ni Yago nk'uko muri kubibona rwose mu bibodas bigezweho cyane kuri stylo nziza cyane abanyamakuru benshi bagiye batandukanye nk'uko muri kubibona uwo nguwo ni DC Crema ndetse n'abandi bagiye batandukanye turakomeza mu kanya ciao ciao.